onje aho nabashije kubona nabona gahanga hasa nkahakase ariko sinakubwira ngo ni umuhoro bakubisemo sibyo kwabonaga ari nk'ikintu gishinze mu mutwe kabisa ngarebye ngabona ngo hano hari higisebe kimeze nk'icy'umuhoro yewe nabonye amaraso mu muhanda yaryamye ho yubitse bamutemaguye Mu gitondo cyo kuri iki cyumweru nibwo mu muhanda uva Ruyenzi werekeza igihara mu muhanda rwagati abaturage baturiye uyu muhanda ngo babyutse mu gitondo bagasanga umurambo w'umusore ngariko ufite ibikomere umeze nkaho watemaguwe nkuko umwe mu bari bacumbikiye uyu musore witabye Imana ndetse n'abandi baturage bahageze igihingi byari bikimara kuba babigarukaho mu gitondo yarazindutse arambwira ati yikwishakira geto yo kwiberamo sa sita z'ijoro yaramamagara arambwira ati geto nayibuze ngiye kugaruka muri ndi cumbi ejo ntabwo nzarara ahangaha ndamwemera ati ngwino wigendere nta kibazo ubwo ni ukuvuga ngo ngewe twaherukanaga ku wa kane sa sita n'ijoro nibwo twaherukanaga ahubwo nanjye nikanze baza kunkomangira n'injoro bambwira ati mucomati yapfuye ngo naje kureba ahangaha nsanga umuntu yarangiye abapolisi rwose bahaje naribwo nibo baje kumbyutsa kwigendera rwose bikomere byara bifite kabisa ahangaha mu rubavu isura kabisa ubona yahumanye pe onje aho nabashije kubona nabona gahangaha hasa nkahakase ariko sinakubwira ngo ni umuhoro bakubisemo sibyo kwabonaga ari nk'ikintu gishinze mu mutwe kabisa ngarebye ngabona ngo hano hari higisebe kimeze nk'icy'umuhoro nka saa 10 nimwe nagiye kumva ngo abantu bari kugira ku muhanda ndaza mpagarara hano haruguru y'inzu nikamvuga nti muze banga kwitaho nimuraryamye ni hano mu muhanda hari umuntu uryamye n'intumbi nabo bahita babyuka bwari bukeye barakingura turareba usanga umuntu bamaze kumuterura bamushyize muri shitingi yewe nabonye amaraso mu muhanda yaryamye ho yubitse oya ntabwo biba kuko uri kubona ko hari gutamurwa ari hari hakurya nta bamuzana aho ngaho ari kubona ko hari mataha baramutema Aba baturage bakomeza bifuza ko aba bagizi bana biba barahohoteye uyu nyakwigendera ngo wari usanzwe ari mucoma muri aka gace ngo yakurikiranwa akaba yahanwa by'intangarugero turifuza ko bakurikirana umuntu waba muhohoteye Dr. Nahayo Silveri ni umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo koko bakimenye ariko ngo inzego bwite za leta ndetse n'iz'umutekano zahise zihagera vuba na bwangu usaba yadutangarije ko ngo uyu nyakwigendera ngo ashobore kuba yari yasinze cyane ngo amakuru bafite ari uko ngo ashobore kuba yarazize impanuka yo mu muhanda nk'uko rero bigaragara dushingiye ku makuru n'abaturage ubwabo aho twabashije kuvugana nabo batangazaga ndetse ukanareba n'umurambo n'iki tubona yuko mu by'ukuri icya mbere ni uko yari yagendaga mu muhanda yasinze rero bigaragara bikekwa ko ashobora kuba yagize impanuka mu muhanda akaba ari cyo kugeza ubu ngubu tukibona ariko inzego zitandukanye zacyakomeje gukora iperereza ngo tumenye icyaba cyarateye mu by'ukuri urwo rupfu ko mu bigaragara amakuru ko yagendaga mu muhanda yadandagirana abaturage bari nubwo umuyobozi w'akarere atangaje ibi ariko abaturage bo bamwiboneye bavuga ko ngo bamusanganye ibikomere biko banakekaga ko ashobore kuba yatezwe n'abagizi ba nabi bakamutemagurira hano rwagati mu muhanda Ngendi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda mbere bya naje nanjye numva mfite isoni nambaye uniform ndenza he gitenge n'umupira ndafunga hose ndazanye injira mu kigo ndagitisanyakira neza nyine bampake yihagije numva nabyo birashimishije ni umumama w'imyaka 52 y'amavuko winjiye mu kigo yigamo kavuga amazina ye byakugora guhita umubona bitewe n'uko bo muri iki kigo bose bamwita kaka mu rwego rwo kumuha icyubahiro aha twamusanze ni muri groupe scolaire muri ngari naho asanzwe yiga twifuza kumenya impamvu nyamukuru yamuteye kugaruka kwigana n'abuzukuru be adutangariza ko mu byamudindije kudakomereza amasomo ye ku gihe ngo birimo kuba yaragize ikibazo cyo kurwara amaso ariko ngo hakiriye agafata umwanzuro wo kuza gusubukura amasomo ye aho kuri ubu ageze mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye ariko avuga ko bitigeze bimworohera ubwo yagarukaga gusa nanone ngo bitewe n'intumbero afite yo kwiga indimi nyinshi ibyo byose yarabyirengagije kuri ubu akaba yicaye ku ntebe y'ishuri nitwa Mugirwa Ntake Margaret ntuye mu murenge wa Kiziguro i Gatsibo mu kagari k'agakomeye ndi umumama mfite abana barindwi n'umutware abakobwa bane n'abahungu batatu
mfite imyaka 52 navutse muri 72 nyamukuru nashaka kugira ngo ngire ubumenyi menye indimi numva ashaka kuvuga indimi cyane cyane icyongereza ndagikunda icyongereza ndagikunda nkamenya igifaransa neza nkamenya ibintu byose nkajya mvuga mu ndimi ndabikunda mbere bya naje nanjye numva mfite isoni nambaye iniforme ndenza he gitenge n'umupira ndafunga hose ndazanye injira mu kigo ndagitisanyakira neza nyine bampake yihagije numva nabyo biranshimishije hanyuma ngeze ku ishuri nyine abana barikanze umuntu w'umukecuru barikanga abana bato nk'aba bakaza bakanshwamamira ariko ntabwo byatinze bahise babyakira neza ubu rero turi inshuti akomeza avuga ko bitewe n'igikomere yagize ubwo yarangiza aya masomo ye nawe ngo yumva yakora umwuga wo kwigisha banumva nakwigisha abana kuko nagize igikomere cyo kuba ntarize kera iyo nko imbogamizi nahuye nayo na ababyeyi bapfuye ndi muto noneho aba aho ngiye kurererwa muri family bakanjyana bakankoresha imirimo yo mu rugo mu gihe cyacu cya kera nta mukobwa wigaga baravuga ati jya mu rubohe ruboha imisambi ibyibo se genda wenda wagira nk'umugisha ukiga nkafuye gufuma ariko nta mahirwe twagiraga yo kwiga iyo biba rero ndashima leta y'ubumwe iyo biba nk'iki gihe bamwe mu banyeshuri bigana nawe bakiri bato bishimira ko ngo abagira inama nk'umubyeyi ariko ibi nabo ngo bakabimwubahira gerageje buryo ki twatinyukana ukabona ubu n'ubu turisanzura mu ishuri yageze mu ishuri aba nk'umunyeshuri ariko natwe tukamwubahira ko ari umubyeyi aturuta mu ishuri atugira inama akatubwira ati mwitware gusa nta n'umuhungu wakora ku mukobwa ni gutya arangije akakubwira ngo muba muri mu biki ayo mugabo nta mwana wavuga ijambo ribi mu ishuri aragucya nk'umubyeyi noneho nawe kubera ko yatubwiye ko yize n'ibintu bya teoloji ntabwo dushobora gusohoka mu ishuri tudasenze ni nk'ihame turatsinze Jean Marie Vianney nk'umwe mu barimu bigisha uyu mubyeyi umunsi ku wundi avuga ko sisiteme bigishirizamo muri iki gihe ubona ko imugora ariko ngo ku bufatanye n'abandi banyeshuri bagenzi be hari icyizere ko ashobora kuzabitsinda ugereranije n'imyaka ye ubona ko atandukanye n'abandi kubera ko ikigaragara cyo amaze imyaka myinshi atiga na sisiteme yizemo bitandukanye n'iyo turimo turamwigishamo kuko usanga kenshi na kenshi yize mu gifaransa kigaragara cyo kuko imyaka ye ni myinshi kumwigisha rero bisaba ko umuntu asubira inyuma akaba yamwigishamo n'iby'ibanze kuko akenshi usanga yaranabyibagiwe ibindi ugasanga ni ugufashwa n'abandi banyeshuri yego bitewe n'umuhati yashyiramo n'uko abandi bamufasha birashoboka ko yatsinda umuyobozi w'ikigo cya groupe scolaire Muringa Gatera Sandrine nawe avuga ko icyo bafasha uyu mubyeyi ari ugukomeza kumushishikariza ko agomba kwisanzura ndetse bakamushimira n'imyitwarire akomeje kugaragaza muri iki kigo nitwa Gatera Sandrine ndi umuyobozi w'ikigo cya GS Muringa yaje asa nkaho afite isoni kuko urumva n'ubundi atuye ikiziguro yati hari ikigo yarenze aza kwiga ahangaha noneho rero kuko nari nabonye yuko yarenze icyo kigo akaza aha numvaga yuko nawe ubwe atarabyakira neza kugira ngo abe yabasha kwigana n'abana abyaye ariko mwereka yuko ari ibintu bisanzwe nkamwumvisa ko mu makinamico bigana babushombe bize bakuze nawe mushimira iyo ntera yashyizeho kandi musaba kuzagira umuhate hanyuma rero mujyana mu ishuri abana baratangara cyane agiye kubibwira ahita abibwira ababwira amazina ariko ababwira ko yitwa Kaka kuva icyo gihe rero twese duhita dufata izina Kaka natwe niko tumwita oya nta kirega aratugezaho ahubwo bagiye no gutora abayobozi b'ishuri bahise bamugira sheftene usanga ishuri yigamo ari ryo riri ku murongo uyu mubyeyi nubwo akuze ubona ko abana bigana bamwishimiye ndetse usanga banamusobanurira amwe mu masomo abatumvise nawe agatanga ubutumwa ku babyeyi bacikirije amasomo yabo ariko bumva ko bafite ipfunwe ryo kuba bagaruka gusubukura ababwira ko bakwiye gusubukura amasomo yabo batitaye kuba baseka dore ko uyu mubyeyi uyu mwaka ari bukora ikizamini cya Toronkome aho yifuza kuzakomereza amasomo ye mu ishami ryigisha indimi Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo
Hashize iminsi igera kuri ibiri mu mudugudu wa Mabira mu karere ka Ruhango, abaturage batavuga rumwe ku rupfu rw'umuturage witwa Niragire Clementine. Ngo uyu muturage yaje kurwara umunsi umwe maze ngahita apfa. Bamwe mu baturage batuye muri mudugudu bavuga yuko ngo akiri amayobera ku rupfu rwa nyakwigendera, bitewe n'uko ngo bitumvikana kuba baramubonaga ngo amaze iminsi ari mu kazi gatandukanye, nyamara ngo bakaza gukubitwa n'inkuba bumvise ko ngo uyu mugore yaje kugwa mu buriri. Ku wa gatanu namubonye ku buryo uburwayi dusaye tugera ntitubuzi, si ukigaragara mbona uburangare bwabayemo kuko atagiye kwa muganga. Icyo kintu bakoze ikosa wende bareka akaba kwa muganga. Umunsi umwe ndabona nta burangare bitewe n'umunsi umwe. Ku wa gatanu twari kumuhanga, urumva, yafashwe ku wa gatanu. Ku wa gatandatu rero bavuze bati baramujyana kwa muganga, ubwo n'abana twari turwaye. Umugabo nyakwigendera witwa ni Mugabo Jean Claude agana na BTN TV avuga ko ngo umugore we yari amaze igihe kinini arwaye, ariko ngo yumvaga arwaye inkorora cyane. Ibyatumye ngo umugore we ngo amubwira ngo amujyane hanze, nyuma ngaza kumujyana hanze amushubije mu nzu, ariko ngo agarutse asanga umugore ngo amaze kuhasiga ubuzima. Twamubaje nimba nta makimbirane bagiranaga, maze uyu mugabo aza kuduhakanira avuga ko ngo bari babanye neza. Yari arwaye ariko atari garavu, ubwo nagira ngo nkubwire uko yafashe. Nta makimbirane twari dufitanye, umva wa muntu we rwose, kuko yari amaze iminsi arwaye yakororaga. Nubwo uyu mugabo avuga ibi, bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu ntago bavuga ari umwe n'urupfu rwa nyakwigendera, aho bakomeje no gusaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuba rwapima umurambo wa nyakwigendera, maze akamenyekana ikiba cyamwishe, nimba yaba ari indwara cyangwa se azize urw'ikirago. Aba baturage basaba ko ngo umurambo wa nyakwigendera utashyingurwa utabanje gukorerwa isuzuma ngo hamenyekane icyaba kimuhitanye. Icyiza nyine ni uko hakorerwa iperereza hakamenyekana icyamwishe. Kubera nimba umuntu kwa gatanu yari muzima avugana n'abaturage, ku isabato akaba yari ari muzima, ubwo se twamenya ari ibiki nyine byamwishe? Ni urujijo rukomeye. Nkurikije uko tubayeho imabera, tukaba tubayeho nk'abaturage tugenda twongera tuza, njyewe ngize ikibazo gitunguranye nka kiriya kamaramaka icyanyemeza yuko ari indwara, abaganga baremewe gukemura ibibazo by'abantu. Namujyana nishaka nange miliyoni zingahe, ariko menye ikintu kihitanye umuntu wanjye. Bajye kumupima barebe ikintu cyamwishe. Amabera harimo ikintu kitwihishemo. Mbere habanje gupfa umwana, hambere aha tubura umuntu wamwishe. Tubura umuntu wamwishe, baravuga ngo umuntu wamwishe ngo yaturutse inyuma ye, urumva, yaturutse inyuma ye. Hari abaturage benshi banze kuvugana n'itangazamakuru, ariko benshi muri bo bumvaga bavuga yuko ngo nyakwigendera Niragire Clementine ngo yari asanzwe afitanye amakimbirane na nyirabukwe ndetse n'umugabo we, dore ko ngo mu minsi yashize bigeze no kugirana imanza. Y'ibyo aba baturage bifuza ko ngo umurambo wa nyakwigendera wazakorerwa isuzuma maze akamenyekana icyaba cyamwishe, dore ko ngo atigeze anagwa kwa muganga. Ubwo umunyamakuru BTN TV yahageraga, twahasanze urwego rw'ubugenzacyaha RIB rumaze kuhagera, narwo ruje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera. Mu makuru umunyamakuru BTN TV yaje kumenya nuko ngo bari batangiye gucukura imva yo gushyingura nyakwigendera, ariko urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo rukaza kubabwira yuko ngo baza gushyingura umurambo wa nyakwigendera, ari uko ngo imiryango ku mpande zombi imaze kwemeranya yuko ngo bemera kumushyingura. Umunyamabanga nshinga bikorwa ku murongo wa telefone, twamaje byinshi ku by'uru rupfu rwateye urujijo muri uyu mudugudu wa Mabera, maze nawe aza kudusubiza agira ati: "Asasa ejo arahari basabye yuko bo nimba bumva bajya gupimisha umurambo bo babikora. Ko twabajije kuri kote umugore avuka za Remera Rukoma, twabajije abavandimwe be nimba hari ikibazo babifiteho, batubwira ko nta kibazo bafite. Mvugana na DCI anga se nimba kuri kote y'umugore nta kibazo bafite, kubona nimba bafiteho ikibazo bagenda bamutumisha."
muri uyu mudugudu wa Mabera hamaze iminsi humvikana impfu za hato na hato. Umurambo w'uyu mugore wo waje guteza urujijo aho bamwe mu baturage bemeza ko ngo yaramaze igihe kinini arwaye, kandi abandi bakemeza ko ngo yarwaye umunsi umwe. Ibyo banasaba ko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwatanga umwanzuro mu gushyingura uyu muntu ariko hakozwe isuzuma. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu mudugudu wa Mabera ku nkuru y'urupfu rw'umugore yatunguranye. Iyi nkuru ikaba yaje no guteza urujijo muri benshi mu baturage, ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.